Mbega ikiremwa man, kuva nakugura icyasi. The sister. Ah, the boy. Ah, kwika. Ah, Nitwa Uwase. Mbega akazina keza bakwise izina n'urigenda rizamura ubwiza bwawe, ribushyira hejuru kurenza umusatsi. Yego. Cyangwa uremye neza inani y'iwanyu se? Ah, ni hano twaba. Nanjye ndi umudugudu wo muri iyi karitsiye. Aha ngaha uri hose ni umudugudu wanjye, ngiye nkuyoboye. What? Ko ntajyaga nkubona se? Tuba dufite akazi kenshi, inama, ibiki. Buriya sinzi n'ahantu tuzi kukubona muri stade. Stade yahese? Hariya hirya ya Stade Amahoro. Okay. Icyo gihe nari naje mvuye mu Burayi. Ntabwo uri mudugudu se? Mudugudu ava mu Burayi gute? Twari twagiye mu nama, mu mahugurwa yo kwiga hanze. Wowe uragenzwa n'iki se? Rasa ku ntego, uvuga iki kugenda. Nkongeze ukuri. Yewe, nabaye umudugudu, ndacyari umusore, ndacyari. Ariko ubwo ntabwo uri muri bamwe najyaga mbona bikatakatisha, ubwo ntabwo ubeshya? Yewe, baranzi na baranzi kabisa, ndacyari. Rasa ku ntego kuko ndi kuntwara iminota yanjye. Nyine mera nk'ukaraga gato y'igihugu. Wambonye se? Wambonye? Nagukunze pe. Wambonye? Kandi ntabwo nakwanga. Okay. Kibinyemeza ni iki se ku muntu ubonye ubwa mbere? Kiri kwemeza. Eh? Usome. Njyewe? Njye nawe ndabikora. Oh. Mfite aho mvuka, mfite famille, mfite ababyeyi, déjà wagenda ukababwira. Tukababwira. Eh? Ababyeyi, nimba ari uko natarezwe n'ababyeyi banjye, mba numva nacyo kitoroshye. By'ikintu kikwemeza ko mukunda, uru rurabo ni ubwo mama yansigiye. Nanjye ndambwira ngo nzaruhe umuntu nkunda. Kandi uru rurabo n'abantu bigeze kurunyima, ndabahiga, imyaka 3 yose irashira. Eh? Ikintu rero gituma ngukunda cyane cyane kandi nyemera we. Wapi? Oya. Ntabwo wafata se ndagukunda? Kibinyemeza ni iki se? Gusa ni uko grand frère n'umutipe nyine wanjye nyita grand frère. Atuye mu zihe karitsiye se? Ubu ashobora no kuba ari kuza kuko natwe tugiye guhura, twagira agatuza n'iwanyu nyine, twari kuza n'iwanyu. Umuntu nakunze, iyo namukunze nkamushaka kumwinyaga, icyo ari cyo cyose yamusaba nuko waba ari kumwe amafaranga. Which you can do now. Usiwe. Oh no. Mbona hari umwe se yavuye he? You get it? If you don't get it, forget about it. I don't want peace. I want problems always. Why are you running? Why are you running? Jesus! Say na eyes dey pain me, abi wetin be?